Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi, turabasuje kuri uyu mugoroba. Turi kuwa mbere itariki ya 7 z'ukwezi kwa munani 2017. Tugiye gusesengura rero amakuru yarazi iki cyumweru turangije kuva ku itariki 31 z'ukwezi kwa 7 kugeza ku itariki 6 z'ukwa munani. Ndi kumwe na Tarisisi Semana hariya mu Busuwisi. Semana wiriwe? Wiriwe Gaspard Inkingi. Ndi kumwe kandi na Nibizi Michel uri hariya muri Tourne mu Bubiligi. Michel uraho? Mukomere Gaspard. Ndi kumwe kandi na Primitive Mukarwego na uri hariya hafi ikibuga cy'indege. Primitive uraho? Muraho neza Gaspard. Nanjye rero ndi muri studio za radio Inkingi hano i Buruseli, ndi Musabyimana Gaspard. Reka rero dutangire ngira ngo inkuru nyamukuru yaranze iki cyumweru turangije ni intsinzi ya Perezida Kagame mu matora. Reka turebe Tarisisi icyo yadusomeyemo n'icyo abivugaho. Ntago nagerageje gusoma ibinyamakuru bimwe ariko ntago byose mbivuga amazina. Icyo bagarukaho niyo ntsinzi, ariko nge ndashaka kugira icyo mbivugaho. Ntago nyita intsinzi, ni intsinzi hubwo. Aho ngaho ndashaka kugira ngo nisegure ku banyumva mbasobanura impamvu nyita intsinzi. Gusinda ntago yigeze atsinda Kagame kuko ntawe barwanaga, ntawe bari bahanganye mu byo nise nge ingirwamatora kandi nita ingirwamatora. Hubwo yagumije gusinda intwaro yo kwiharira ubutegetsi, yo kuyoboza igihugu uruhembe rw'umuheto. Niyo nsinzi afite, niyo yagumeje gusinda guhera muri 1994 kugeza aya magingo. Ndibutsa yuko mu 2003 ubwo Faustin Twagiramungu wahoze ari ministre w'intebe yazaga mu ngirwamatora nayo kwitoza, hakoreshejwe amaje gutsinda kwegukana intsinzi. Icyo gihe nibwo navuga ko yari yegukanye intsinzi kuko ntago ubundi imbere yabyizeraga yuko yatsinze koko. Yagiye kuri stade Amahoro nari impara aravuga ati iyi ntsinzi niyo kwihumuriza no guhumuriza abatavuga rumwe natwe. Nukuvuga ngo icyo gihe nibwo yumvishe noneho kuva 94 kugeza 93 ubwo bari boroganije ayo matora ingirwamatora kugeza 2003 urakoze, nibwo yumvaga muri we atuje avuga ati noneho nta yindi nkomyi, ngiye kuyobora uko mbishaka, nkora ibintu uko mbishaka. Aho rero yavuze ati iyi ntsinzi niyo kwihumuriza, twebwe turayihumuriza, hanyuma n'abandi batavuga rumwe natwe nabo bayihumurize. Ntago ari ukubahumuriza, ni ukwihumuriza kuko byaje kugaragara nyine guhera icyo gihe 2003. Ni nko kuba nokwesha Tarze? Ni nko kuba nokwesha, kunokwesha uzi icyo ari cyo? Ni ukunokeshwa. Niho nshaka kugaruka nyine nkabereka yuko amashyaka yose icyo gihe yavugaga ko ari muri opposition, bahise MDR bayisesa, Riprodor barayisesa barayisenya, hanyuma noneho n'abandi bose bagenda mu kigare kimwe, hashingwa ibyo bise forum de parti. Ngubu nyine bose bagiye mu kigare, urabona yuko bose bavuga bati nta wundi dufite uretse Kagame, nta wundi ufite n'ubushobozi bwo kuyobora kino gihugu. Niyo nsinzi rero, yarasinze n'ubu aracyasinda ubutegetsi bwe, yafashe ku ruhembe rw'umuheto. Niyo mpamvu mbyita insinzi, ni ugusinda, ntabwo ari ugutsinda kuko ntawe bahatanaga, ntawe bahiganwaga. Mu binyamakuru rero byagiye bigaruka kuri iyo nsinzi ye, harimo ibyo navuga nkaho ntuye hano mu Busuwisi, iyi radio yitwa Suisse Romande, ni igice kivuga igifaransa, bagarutse kuri iyo ngirwamatora baravuga bati yegukanye 98%. Biragaragara n'ubundi yuko nta kintu yikangaga, ni umuntu werekana image nziza y'igihugu, ariko wagera hirya mu giturage ugasanga ibintu bimeze nabi. Ariko byibuze ugereranyije n'ibindi bihugu byo muri Afurika mu karere k'ibiyaga bigari cyane atusanga ari we nibura ukibumbatiye umutekano. Sinzi icyo Abasuwisi bita umutekano, niko kuri radio y'Abasuwisi babigaragaje, niko babivuze.
ibindi binyamakuru rero nk'ikinyamakuru nkunda gusoma cyo mu Rwanda kuko ibintu byo mu Rwanda nibyo duha imvo n'imvaho. Hari nk'ikinyamakuru cyitwa Intambwe, nicyo nkunze gukurikira cyane, na Kinyamateka, ariko Kinyamateka nta bintu byinshi yavuze. Ndivugira Intambwe yavuze yuko abantu bafatanyije na Kagame kumuherekeza byatangaje abantu ko bose bashimagije ubuhangange bwa Kagame, bashimagije yuko amatora yagenze neza, yakoze mu bwisanzure. Icyo kinyamakuru Intambwe hanyuma noneho gitunga agatoki kiravuga tuti na Frank wavugaga yuko itegeko nshinga barishimuse bakarihindura, nawe yakomye mu mashyi aravuga ati byavuye mu matora turabyakiriye ariko si bitwari twiteze. Bikerekana rero imvugo ebyiri za Frank nawe kuko yagiye mu matora azi yuko n'ubundi atazarusyaho les conditions environnement byari bitujujwe, no kuvuga nta mwuka mwiza wari uhari yo kuvuga ngo azamenya ese natowe koko amajwi bampaye niyo yanjye cyangwa se harayo bigaragare yuko icyo kibazo cyagiye kinagaruka kigaragaza yuko nka Frank wari ufite ishyaka, ufite abarwanashyaka hirya no hino mu gihugu, niwe waje ku mwanya wa nyuma agira amajwi 45 niba ntibeshye. Naho Mpayimana we nk'umukandida wigenga kandi wiberaga mu Bufaransa wagira amajwi ibice 75. Frank we yagize ibice 45. ni ukuvuga ko ni ibintu by'urujijo, ni ibintu bari barateguye. Bigaragara yuko nkurikije nk'ikinyamakuru site ya Musabyimana Gaspard, hari umuntu witwa Emmanuel Netse wanditse inyandiko nziza cyane isobanura ukuntu ibintu byari byarateguwe, akerekana yuko guhera bakora bahindura itegeko nshinga mu 2015 bari bararangije kugena imibare ntarengwa abakandida bazaherekeza Kagame n'abari bo batazarenga, hanyuma noneho bakagena n'umubare w'amajwi bazaha Perezida Paul Kagame 98 plutôt, nk'uko no mu itegeko nshinga nyine baritoye 98. Kubera iki 98? Kwerekana yuko ibyo bintu byose bihuje n'icyari cyarateguye bahindura itegeko nshinga. Ikindi kintu nakwibutsa nuko ntago ari amahurirane cyangwa se ibintu bitateguwe, kubona amatora yarabaye ku itariki 4 y'ukwezi kwa munani. Ni ikintu abantu bagombye gutekerezaho. Itegeko nshinga barishimuse bashyira ku karubanda yuko ryatowe 98% ku itariki 4 z'ukwezi kwa munani. N'aya matora nayo yabaye ku itariki 4 z'ukwezi kwa munani. Nicyerekana rero yuko ni bya bintu byateguwe biritonderwa bigezwa kuri uyu munsi. Ngayo nguko ngewe numva ko ari amatora yagenze, amatora nitingirwa amatora y'insinzi, ugusinda ubutegetsi, gusinda kugaruza abanyarwanda, kubategekesha imbunda. Nuko nguko ngiye mbibona Gaspard. Abandi nabo niba bafite ibindi binyamakuru basomye batubwira tukabyunganaho. Ariko Tarisi ntabwo bavuga insinzi, bavuga isindwe. Isindwe ni isindwe. Bavuga isindwe ry'ubutegetsi buriya. Hanyuma ikintu nashaka kukubaza, urabona biriya bintu bavuga uti barabipanze neza rwose. Itegeko nshinga bararihindura, baravuga abaturage baritoye kuri 98%, none Kagame yatoye kuri 98%. Itegeko barihinduye ku itariki 4 z'ukwa munani, Kagame nawe bongera kumutora ku itariki 4 z'ukwa munani. Mbese wavuze ko ari ibintu bapanze neza, ariko iyo wowe wabaye impande hariya wenda nzi ko ari ikibazo gikomeye. Buriya ni bande bicara bagatekinika ibyo bintu ukubona mu bantu begereye Kagame? Buriya ni abacurabwenge, ni nk'abandi umuntu agereranyije buriya. Gaspard, icyo kibazo ntago cyoroshye, kuko nakubwiye hari ikintu ngiyewe nita baringa ya FPR ikaza ikageza ku bantu ibintu nabyo tutaza ahantu bikorerwa, niba bikorerwa muri yangirwa amadini nyine
twavuga nko guterekera bagenda bakabanza bagaterekera bati muzabigenze gutya, niyo mpamvu n'ayo matariki agenda ahurirana n'ibyo bagiye bategura. Ndavuga nti ntago umuntu azi neza bitegurwa nande, ariko nk'umucurabwenge inzi cyane kandi ukunda no kwicecekera, ni umuntu w'umuganza ucisha makeya, ariko niwe ucura ubwenge bwinshi bw'ubutegetsi, ni uwitwa Tito Rutaremara. Uriya we ndamuzi neza, na Musoni Prote, ni uwahitwa Imamfu, Irumuri, ahahoze ahitwa sekiteri ya Rumuri, muri za Muhura, ahahoze hitwa Muhura, komine ya Muhura. Naho Tito Rutaremara we akaba ari wo mu Bishenyi ya Kiziguro, naho hahozwe ari mu komine ya Murambi. Ni hafi y'iwacu, abo ngabo ndabazi. Hari n'ibyinshi nagiye nganira nabo bagira ngo wenda nshobora kuyoboka, sinayoboka, wenda nahunze nshobora kuba mfite n'ikibazo ahubwo nagomba kuzabasubiza ko bashaka ko nyoboka sinayoboka. Reka twigarukire kuri ibyo ngibyo by'abacurabwenge. Abo ngabo nibo nzi kugeza ubu ngubu bakomeye. Abandi bose bagiye bigizwayo, ariko ntago nkeka yuko ari abo ngabo babiri gusa. Hari n'abandi wenda bafite umupfumu wa FPR adashobora kuyushyira ku karubanda, bagenda babikora gahoro gahoro. N'uriya ntuza Bill Clinton nawe ari muri abo ngabo bacurabwenge. Urumva ntago nshobora kugusesengura ngo nkubwire ngo ni bandi, ariko barahari. Abo ngabo babiri bo ndabizi neza, nibo bari kwisonga. Ariko umuntu ntabwo yakwibagirwa buriya nka François Ngarambe, uriya secrétaire général wa FPR, cyangwa undi muntu nawe burya yigeze gushaka kwigira igihanganye, yageze ahacisha make, ariko nawe ukomeye cyane muri FPR, n'uriya minisitiri ushinzwe ibikorwa bya leta witwa James Musoni. Nawe bajya bavuga ko akomeye cyane burya, ngo mu bintu byo gutekinika baramubwira bati ngwino tubwire, bafite akanama nkako ngako. James Musoni nawe ari muntu, nawe ari muri abo bacurabwenge, ariko Ngarambe nawe arimo, ariko ari mu bantu twavuga badafite influence cyane nk'intuza ku mugaragaro bigaragarira abantu bari mu gihugu. Ashobora kuba afite ukuntu umupfumu wa FPR yababwiye ati uriya ashobora kuba ari nk'umunyabanga koko mukuru w'ishyaka w'ubwo bucurabwenge, ariko ntiyigaragaze ku karubanda ngo twebwe nk'abanyamakuru twajya uko twabibonaga ngo tumubone. Twabonaga ari nk'umuntu utanga gahunda, ibyo abandi bavuze akabiha nk'umugisha kandi ntibisubirweho, ariko ntabwo ari umuntu wigaragaje nk'umuntu ku karubanda. Ariko ndavuga ku karubanda nk'umuntu ufata icyemezo, uvuga iki ngiki kigomba kugenda gutya, nzabireba, nzababwira. Ni umuntu wagiye ufata recul, nka Tito Rutaremara ari mu bavunyi. Ni umuntu wavugaga rikijyana, waba umugejeho n'ikibazo yagiha umugisha ako kanya itagikorwa. Ariko nka Ngarambe aho mbihera nuko hari ibintu byinshi abacikacumu bagiye bavuga bati ibingibi ntago tubyemera, mwavuze ko muje kuturengera, mwavuze ko imfashanyo muziduha, ariko turabona ko FPR zikubira. Ngarambe ntatinyuke kugenda ngo abivuge ngo iryo jambo ryumvikane, ariko ntabereke nanone yuko yitandukanyije nabo. Aho rero ndavuga nti ashobora kuba ari umuntu ubitse isindwe rya FPR nyine, ariko udashaka kwishyira ku karubanda. Naho ngaho ngewe mbibona, nuko mbibona. Hari uwundi ufite uko abibona yambwira. Urakoze Tarisisi. Reka twumve Michel, nawe iriya nsinzi, iriya sindwe ya Kagame hari icyo ivugaho. Nibyo koko Gaspard Nkunze isesengura akoze mu buryo rusange ku bijyanye n'insinzi ya Kagame, ariko nyine nagira ngo none mvuge ibinyamakuru byavuze ku iyi nsinzi. Ndagenda navuga mu magambo make ibyo byagiye bikivugaho. Nka RFI ni Radio France Internationale yo yerekanye nyine ko iriya komisiyo y'amatora yatangaje umubare nyine
uhuye no mu bihumbi 2015 nk'uko amaze Semana amaze kubivuga, ariko kandi ndetse yibutsa ko mu bihumbi 2003 Kagame yagize 95, hanyuma mu bihumbi 2010 akagira 93%. Naho Kagame igihe yishimiraga intsinzi, igihe yavugaga ijambo ryo kwishimira intsinzi, yashimiye ngo abamuherekeje mu rugendo rwo kwiyamamaza, harimo umugore we n'abana be. Yahereye ko avuga ko bo n'abari inkotanyi, kandi ko abana be bari mu nzira, ngo bari mu nzira nk'izase. Hanyuma yarakikijwe n'Abamporiki, Nsengimana, Bazivamo, Gatabazi, Makuza, Mureshyankwano, kimwe n'abandi batanze umusanzu. Mvuze aya mazina kuko iyo wabirebaga aho barimo kubyina ukabona abo bateruzi b'ibibindi aribo muri ruhande, ariko ukabona abandi bakomeye bo muri FPR nk'uko twari tumaze kuvuga mu kanya badahari. Igihe nacyo kigaragaza ko Kagame ngo yashimiye abo bahatanaga mu matora aribo Mpayimana na Habineza, ngo kuko ngo bagerageje, ni ijambo Kagame yakoresheje. Naho mumvaho baravuga ko Kagame nyine yashimiye ngo abanyarwanda bose ngo bamugiriye icyizere cyo kuyobora indi myaka 7. Irya ni amagambo ya Kagame. Icyo cyizere rero nk'uko tumaze kubyumva mu ijwi rya Tarisisi nta gihari. Amerika rero nayo yaneguye amatora yo mu Rwanda, ngo yagaragayemo uburiganya, ngo harimo ko atakozwe mu mucyo, ko yaranzwe n'iterabwoba no kwangira abandi bakandida kwiyamamaza. Ibyo turabisaba muri Daily Mail ndetse na agence AFP. Naho radio televiziyo Al Jazeera nayo yerekanye ko Kagame yatowe kubera ubwoba n'igitugu, ngo igihe yaganiraga na Bahunga, donc iyo radio iganira na Bahunga Justin, akaba ari umwe mu bayobozi ba FD Inkingi, ndetse na ni Akwete ushinzwe akanama kabimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo kiganiro kikaba cyari kiyobowe na Haze Musika. FDL rero nawe yasohoye itangazo yamagana uburiganya, ubwoba n'igitugu byaranze ari amatora, ndetse n'impuzamashyaka bita P5 ihuje amashyaka 5 mu izina ry'umuyobozi wayo muri igihe witwa Etienne Masozera, yandikiye akanama gashinzwe amahoro ku isi Kaloni, kagaragaza ko ari amatora anyuranyije na demokarasi ashobora kuzakurura intugunda mu Rwanda. Naho Radio France International none yerekanye ko Kagame ngo azaba perezida ubuzima bwe bwose. Naho ikinyamakuru Le Monde mu nkuru ya Aymeric Janier yemeza ko ngo Kagame yigize umwami. Naho Ger Hanker akaba ari umudage w'umushakashatsi, akaba ndetse n'inzoberere ku gihugu cy'u Rwanda, kuri televiziyo yitwa Arte, iwe yagize ati Kagame ni umunyagitugu uzaba perezida w'u Rwanda kuzageza mu 2034. Naho Colette Blackman tuzi ko ubundi asanzwe abogamiye ku Rwanda, yanditse inkuru mu kinyamakuru Le Soir agira ati nubwo Kagame atabyerekanye cyane ariko biragaragara ko ari umunyagitugu. Reka ndangirize ku inkuru ya Justine Benoit, akaba yandika muri Nouvel Observateur, we yemeza ko ngo Kagame ari umwicanyi n'umunyagitugu. Nibyo nagira ngo nongereho ku byo mugenzi wacu Semana yaravuze. Urakoze Michel. Primitive ari amatora hari no kwiyamamaza, hari ingaruka yigira ku baturage. Ngewe ibyo nasomye ni ibivuga ukuntu yiyamamaje n'icyo abaturage bari bamutegerejeho. Ndabisubiramo kandi mu byihanganire kuko uturere twinshi twose aho yanyuze bari bafite icyo bamutegerejeho. Ndahera ku nkuru nasomye mu kinyamakuru Bwiza itubwira ko hari umwana w'umukobwa wagombaga gutora bwa mbere, akaba yaravugaga ko uwo atoye amutegerejeho ikintu cya mbere ko ari uko umuhanda uhuza akarere ka Musanze na Janja wakorwa, aho kugira ngo abantu bajye bagenda mu byondo, kandi n'amashuri ngo akavugururwa. Ikinyamakuru Museyo kitubwira ko abaturage bo mu mirenge ya Kinyababa, Kagoga, Cyanika na Rugarama bifuza ko amabanki ngo ajye atanga inguzanyo yaborohereza, kuko ngo iyo utinze kwishyura batazuyaza guteza utwawe twose
n'isambu bakayigurisha. Aba baturage kandi bifuza yuko umuhanda uhuza Kinyababa na Nyabizi aho ni mu mirenge bose bifuza ko uwo muhanda wakorwa, bakaba bifuza amashanyarazi, bakavuga bati dutuye hafi y'urugomero rwa Ntaruka ariko ntabwo tuzi aho amashanyarazi ajya. Nagira ngo nibutse abumva radiyo Inkingi ko ururiya rugomero rwa Ntaruka mbere ya 1994 ariko rwasaga nk'urucanira igice kinini cy'u Rwanda, ariko ubu ngubu ntabwo rukora. Aba baturage kandi bifuza yuko ruswa yacika cyane cyane mu buyobozi bw'ibanze, bakavuga yuko biriya bintu bazanye ngo by'abunzi ari ibintu byuzuyemo ruswa, ko nta nicyo bimariye abaturage, nta nicyo bimariye ubutabera. Abaturage bakifuza yuko ngo abana biga bajya bahabwa ifunguro rihagije, kuko ngo babaha amafunguro adahagije. Bakifuza ko amashuri y'incuke yakubaka ahantu hose. Abaturage bakifuza yuko umwarimu yahembwa agahabwa agaciro mbere yo kuza kubaha ngo za mudasobwa bamwe batazi no kuzikoresha, badafite n'amashanyarazi yo gukoresha. Naho abaturage bo mu karere ntuza Frank Habineza yagiye kwiyamamaza, nabo bagize ikintu bamusaba. Abo baturage nabo akaba we yari yabijeje yuko hari ibintu byinshi yari yabijeje, bamwe baza no kumubaza bati se ko nta mikoro ufite, ibyo bintu twizeza uzakura he amikoro yo kubigezaho? We rero Frank Habineza aho yagiye kwiyamamaza abwira abantu yuko aramutse atowe ngo yafungura ibigo bafungiramo abantu, akavanaho gufunga abana bo mu muhanda, akavanaho gufunga urubyiruko rutagira akazi. Yasezeranyije abantu ko yagarura caguwa, akajya aganira n'abaturage kandi akaganira n'abatavuga rumwe na leta, agafungura abantu bari mu bunyururu barengeje imyaka 70, akagabanya imisoro, agafasha abaturage ngo korora amatungo magufi, kuko ngo yabahaye korora inka ngo bibagora cyane kandi bikaba byangiza n'ibidukikije. Nkagira ngo nibutse abatwumva nuko buriya Frank Rwigema ari mu ishyaka riharanira kubungabunga ibidukikije. Frank Habineza mumba urakoze. Ikinyamakuru makuru kirero kwiyamaza kwa Frank Habineza kitubwira yuko ngo ageze mu Burera ngo yatunguwe n'igiciro cy'ikigage, kuko yasanze igiciro cy'ikigage ngo ikigage kigura amafaranga arenze. Avuga yuko naramuka atowe bazongera kuvugurura gahunda y'ubuhinzi, akareka abaturage bagahinga ibintu bibaha ibyo bibatunga, kuko bariya badashobora kugura ikigage ari ukubera ko babuza guhinga amasaka, bakabaha guhinga nk'ibintu batari burya. Ikinyamakuru bwiza rero kuri ko kwiyamamaza kandi kitubwira yuko mu gushakisha amajwi inama nkuru y'uburezi ngo yafashije ngo Perezida Kagame kubona amajwi, ngo kubera yuko hasigaye iminsi mikeya ngo Kagame ajye kwiyamamaza mu karere ka Ruhango. Iriya nama nkuru y'uburezi yatangaje yuko ngo ishuri ryari ryarafungiwe amashami y'Igitwe, ngo ayo mashami ngo basanze yujuje ibyangombwa kugera kuri 80%. Ikinyamakuru kikavuga yuko ngo kwari ukugira ngo abanyeshuri bari barahagaritswe bamaze amezi kuva mu kwezi kwa gatatu bahagaritswe atiga, bamwe bari bageze no mu mwaka wa hafi kurangiza, ngo kugira ngo bashobore kumutora. Rero bikaba nabyiga nka mu gifaransa sinzi nabyita nko ka manipulation, gufata bari abantu kandi ubundi ntago bagaragaza impamvu bari bahagaritse, none ngo basanze ibyo basabwe ngo byushijwe. Wagira ngo no kubaha ruswa nko kubaha ruswa. Ikinyamakuru Umuseke rero nacyo mu nkuru yanditswe na Emile Dusenge atubwira yuko abo mu karere ka Gakenke ahitwa Rusasa bavuze yuko bifuza kuri perezida uzatorwa ko yabagezaho nabo amashanyarazi. Bakavuga yuko batuye hafi y'urugomero ngo rwa Busengo ariko nta mashanyarazi bajya babona. Nabo basaba yuko imisoro yagabanuka, bakifuza umuhanda uhuza kariya karere n'utundi turere, bakifuza ko n'ibiraro biri muri ako karere kose byasanwa, kuko ibyinshi byagiye bisenyuka kandi byigize bisanwa. Bakifuza kubona amazi meza, bakifuza ikibuga cyajya gikorerwaho imikino ngororamuco, cyane cyane kubera ko urubyiruko rwinshi rutabona ahantu rukorera iya mikino. Abo baturage nabo mu karere muri karere ka Gakenke nabo banenze ubutabera, bavuga yuko ibiriya bintu by'abunzi nta kintu bibamarira, ahubwo ngo bibazanira ruswa kandi ko bigatuma abantu barushaho kugirana amakimbirane. Arega primitive no gusobanurira bumva radio Inkingi ko abantu babunzi ari abantu bameze nk'abacamanza bashyize mu giturage kandi badahembwa, nta kuntu batarya ruswa rero. Ariko urabona ko mu turere twose biriya bintu barabinenga. N'ikinyamakuru Umuseke mu nkuru yanditswe na Karisiti Nduwayo atubwira yuko abaturage bo muri Nyaruguru nabo basabaga
perezida uzatorwa ngo kubaka umujyi wa Kibeho ugakomera, bakifuza yuko babona umuhanda uhuza kariya karere n'u Burundi, kuko iyo urebye ku mihanda ubona ari ibyondo gusa, abantu baranyerera, iyo imvura iguye ntabwo imodoka zongera kugenda, hari zibona zatembye mu muferege, abantu bikoreye ibyari biri mu modoka bari gutangira kugira n'amaguru, bakavuga ko bakeneye umuhanda urimo kaburimbo uva mu karere ka Huye ukabahuza na kariya ka hariya intuza hariya nari maze kuvuga Ikibeho kandi ukagera n'i Burundi. Bakifuza ko babona isoko rya Kivu, kandi bakanifuza yuko ibyiciro by'ubudehe byavugurwa kuko nabyo ngo birangwa na ruswa. Naho ikinyamakuru Umuseke mu nkuru na Sylvain Ngoboka cyatubwiye ko abaturage b'Irutsiro nabo bifuzaga kuri perezida uzatorwa ko babona icyambu cyubatswe neza aho ngaho kuko baturiye Ikivu, bakifuza kubona imirindankuba kuko mu karere kabo hakunze kuba inkuba nyinshi, bakifuza nabo kubona amashanyarazi kuko bavuga ko nta mashanyarazi abageraho. Abaturage babwiye ikinyamakuru Umuseke ko gutura mu misozi miremire bisa nkaho batuye inyuma y'amajyambere, ko nta n'umuntu ujya ubitaho, babona ko n'abayobozi babo nta kintu bitayeho. Nabo bakifuza imihanda ihuza imirenge yose kuko bakavuga bati icyaro nta majyambere yigeze atugeraho, twibaza niba turi abanyarwanda cyangwa niba turi abantu batagerwaho n'ibikorerwa mu Rwanda. Inkuru ndangirizaho ni yanditswe n'ikinyamakuru Igihe, yanditswe na Cyprien Niyomwungeri, avuga ko umunsi w'amatora abaturage bo mu mujyi wa Kigali batunguwe no kubona serivisi zimwe na zimwe, cyane cyane izo mu bigo bya leta zitarafunguye, bakibaza impamvu nk'amabanki uwo munsi atafunguwe, bakibaza impamvu hari n'izindi serivisi zafunze, ati kandi abacuruzi bo bakoze uko bisanzwe, n'ibitaro byarakoze, atari ku izindi serivisi nta kintu bashobora kubona, bakibaza impamvu ibyo bintu rero byahagaze ngo nuko habaye umunsi w'amatora. Michel ririya yamamaza nawe hari ibindi wabonyemo umuntu yavunagura mu ngingo nkeya kugira ngo twumve kiriya gihe cyo kwiyamamaza ibyakiranze? Urakoze Gaspard. Koko mu iki cyumweru gishize ibinyamakuru byinshi byagarutse nyine ku mpera z'iyamamaza ryakozwe n'abo bakandida uko ari batatu, ndetse bikomeza biganisha ku munsi w'amatora. Nahera rero ku nkuru zasohotse mu Gihe, mu nkuru ya Ngabo Gabriel, aho bagarutse ku incamake yerekeye abakandida uko ari batatu, amavu n'amavuko yabo. Byagaragaye rero ko mu iyo ncamake Kagame ari we wenyine wize amashuri make, dore ko ngo yize 4 yisumbuye gusa, nayo kandi ngo akayiga mu bigo 2. Abandi bo baraminuje nk'uko bigaragara mu iyo nyandiko. Naho mufuti rero w'u Rwanda witwa Salim Hitimana, nk'uko tubisoma mu kinyamakuru Igihe mu nkuru ya Prudence Kwizera, ngo yasabye abayisilamu gutora neza bagashyigikira ngo imiyoborere myiza. Naho agence AFP mu nkuru ya Bastien Renouille yo ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa 8 yerekanye ko mu Rwanda abatavuga rumwe na leta ngo bacecekeshejwe. Naho Bamporiki, Gatabazi, Mureshyankwano, Nsengimana, Makuza, Uwacu, Habumuremyi, abo bahutu bose b'ibikoresho barushanyijwe mu gutuka abategetsi ba kera ngo bakomokaga mu gace k'iwabo, ari nako basingiza Kagame n'inkotanyi kurusha ndetse n'abari kumwe n'abari ku rugamba. Ibyo nibyo dusoma mu kinyamakuru Rugari. Naho Rugari nayo none iratwereka ifoto y'umuntu urimo kwayura yicira isazi mu jisho, ariko akavuga ko ngo azatora Kagame. Kagame nawe yagize ati nemeye guterwa imijugujugu, ntawo uzabageraho mukifite. Urumva rero ko we ngo ari yabaye nk'ingabo y'abanyarwanda. Ibi nibyo dusoma mu kinyamakuru Makuru cye. Kagame yakomeza agira ati kimwe mu bitandukanya FPR n'abandi bayoboye igihugu mbere yayo ni ikinyoma ngo cyari cyarahawe intebe. Ati FPR ntikorera ku kinyoma. Nimwumve namwe, kandi tuzi neza ko FPR irangwa n'ikinyoma, ari mu butegetsi bwabo ndetse ari no muri diplomasi. Kagame rero yarangije avuga ko nta bandi bakwiye kuba ku isonga mu kuyobora igihugu cy'u Rwanda ngo atari FPR, kuko ariyo ngo yakirwaniriye.
ibi rero yabivugiye igicumbi, ni mwumve namwe ibintu yavugiye igicumbi, ni muri Byumba aho abantu hafi 2/3 by'abaturage ba Byumba bishwe. Birutawe rero ni perezida wa PSD, we yavugiye i Gasabo agira ati ntabwo ari ibanga, Kagame azatsinda kandi cyane cyane rwose. Nyine nkuko Tarisita bivuze, ni ibintu nyine byari bizwi, byateguwe. Iyi rero ni inkuru dusoma mu kinyamakuru cye. Gato mbere y'amatora rero Kagame nawe yari yakomeje nyine kwivuga ibigwi, avuga ati intambara n'amahoro twaraye, ngo intambara n'amahoro baraye twaraye, ngo nibyo ngo byari byo guhindura demokarasi mbi ngo yaranze igihugu mbere ya FPR. Ibi ni mu kinyamakuru Kigali Today. Nawe ngo FPR ngo iri ku butegetsi mu Rwanda ngo ifata abanyarwanda kimwe. Ibi ni byo dusoma mu nkuru imvaho mu kinyamakuru imvaho mu nkuru ya Twagira Wilson, avuga ngo kuko ngo ifata abantu kimwe, ngo kuko ngo ubufatanye no gukorera hamwe ngo ari byo byageje u Rwanda ngo aho rugeze ku iterambere. Ngo u Rwanda rwahisemo gutera umugongo abaruyobya, ndetse yaboneho n'umwanya wo kuburira ngo abagenzura u Rwanda. Ibi ni byo dusoma mu kinyamakuru Kigali Today. Naho Kagame we nyine Kagame nabwo ngo yakuri inzira ku murima ngabo yita ko ngo batega iminsi u Rwanda. Ibyo ni byo dusoma mu kinyamakuru imvaho, ndetse ngo akaba yiyama n'abita ngo abahanga muri demokarasi ngo kuko ngo banenga ngo buri kintu u Rwanda rukoze ngo rumaze kugeraho. Iyi ni inkuru dusoma mu kinyamakuru Kigali Today. Naho Kagame kandi yagarutse ngo kubanenga amashyaka ngo yita ayo muri opposition, ngo ariko kandi ngo bakirengagiza ko ngo gufatanya ngo nta cyaha kirimo, ngo birebe ngo bikaba ibi ngibi ngo by'imikoranire myiza FPR ngo n'amashyaka ari muri opposition ngo ari ubudasa bw'u Rwanda. Ibi ni byo dusoma mu nkuru ya Janvier Nshimimukiza mu kinyamakuru Izuba Rirashe. Kagame yarangije iyamamaza rye yibutsa abanyarwanda ko ngo ku itariki ya 4 y'ukwa munani ngo ari ukwigenera uko bagomba kubaho. Bureo kumutora rero nuvuga ko Kagame iba mutoye, nuvuga ko abanyarwanda bashaka ko Kagame abagenera uko bazabaho. Ni turabisoma mu gihe mu nkuru ya Rabimaro umucunguzi. Naho rero bazivamo we yavuze ko ngo ibikorwa bya Kagame ngo birimo umutekano, iterambere, kunga ubumwe kw'abanyarwanda no gukunda abaturage, ngo ari byo bitanga icyizere ko Kagame ngo namara gutorwa ngo azategeka neza. Ibi ni byo dusoma mu kinyamakuru Igihe mu nkuru ya Nyumwungere. Naho ku munsi rero w'itora nabwo hagaragaye ibintu byinshi, havugwa byinshi, ndabivuga mu magambo make. Hari nk'imyiteguro idasanzwe igihe cy'itora, byari bimeze nk'ubukwe rwose, kuko nk'ibyabaye Ibyumba, nk'ibyarabaye mu cyumba cy'amatora mu Mbabarire ku Kicukiro, rwose icyo cyumba baragitatse ku buryo wabonaga koko biteguye umugeni. Muri Gakenke i Rulindo hari umugabo witwa Mpungirehe Tasiyane w'impumyi, yishimiye ngo kwihitiramo umukandida yifuza. Nimumbwire namwe umuntu w'impumyi wihitiyemo umukandida yifuza. Ni byo dusoma mu kinyamakuru imvaho. Ngo muri Musanze ngo abageze mu zabukuru ngo besheje umuhigo wo kuzinduka cyane mu matora. Naho mu Rugunga ngo abatoreye mu biro by'itora byaho mu Rugunga, dore ko ari nacyo cyumba Kagame yatoreyemo, ngo basanga gutora mu cyumba Kagame yatoreyemo ngo ari ikimenyetso cy'imiyoborere myiza. Mwumve aho abanyarwanda bageze mu bijyanye n'iyozabwongo. Iyi ni inkuru dusoma mu kinyamakuru Igihe, yanditswe na Cyprien niyo mwungere mu Mbabarire. Naho mumvaho turasoma ko ku itariki ya 4 ngo byari ukubahiriza ibyavuye muri referendum, ngo byari umuhango. Umuturage wo muri Gasabo ati Kagame yansembeye umuryango wanjye, nsigaye ndi incike, ariko nzamutora kubera ko mfite ubwoba, ariko kandi nidufatanye ubutwari bwa Madame Victoire Ingabire n'ubwa Diane Rwigara ngo bitubere umusemburo wo kuzatsinda ubwoba.
uwabyanditse yitwa Julien Ngango. Nimwumva umuntu Kagame yamariye abantu ariko akavuga ati ngomba kumutora nta kundi naba ntamutoye nzamererwa nabi. Naho Barafinda Fred muzi ko ari umwe wigaragaje mu bakandida nubwo atashyizwe kuri liste, ngo yasabye uzatsinda kwirinda icyahemukira abanyarwanda, kwirinda icyabakenesha, icyatuma ubumenyi n'ubwenge abanyarwanda bafite biteshwa agaciro, maze ngo uzatora akimakaza umuco wo kudahemuka, umuco w'ubumwe na demokarasi. Ibi ngibi rero Fred yasabye, sinzi ko Kagame yabyumvise, sinzi ko Kagame azabyubahiriza. Naho NEC we yatangaje ko NEC ni cya kigo gishinzwe amatora, cyo cyatangaje ko ngo indorerezi 1,800 uzakurikiranya amatora, ariko ngo izo ndorezi ngo akaba ari inyinshi ari izimbere mu gihugu, uretse abaje bazanywe na Komesa n'umuzi ko ari umuryango w'ubucuruzi w'ibihugu bya Afurika hamwe n'umuryango w'ibihugu byunze ubumwe bya Afurika. Urakoze Michel. Setarisisi niwe ukitwumva wowe muri biriya bintu by'amatora yamaze ngira ngo kwiyamamaza byamaze nk'ibyumweru 2, ikintu kimwe wavuga gisa n'icyakurashe muri ibyo bintu niki? Mbere yuko Gaspard, mbere yuko nongera kugaruka ku ijambo kugira ngo mbabwire icyandashe muri ibyo bintu bikorwa bibanziriza amatora, nagira ngo mbabwire yuko tujye twibuka n'imbuga nkoranyambaga nazo hari ibyo zagiye zivuga. Ndababwira dukeya nka 2 twonyine twandashe ku mbuga nkoranyambaga, ngaruke noneho ku bikorwa byaranze imbere y'amatora, yiyongerwa amatora nta nubwo ari n'amatora. Hari bamaje komisiyo ishinzwe amatora, yongerwa amatora imaje gutangaza imibare yayo. Hari umuntu wakoze akantu tukita katuni cyangwa se twabyita ni nka byenda gusetsa, amakuru muri byenda gusetsa, ashyiraho abanyapolitike bose, ashyiraho Kayumba afashe uruhembe rw'umuheto ariko yihanagura amarira menshi cyane, ashyiraho Habyarimana Habyarimana Emmanuel nawe yihanagura amarira, ariko rwose intuza Kachinikova yacigati ati tuzarasa byanze bikunze. Ashyiraho ba Rudasingwa afite mushwari rwose, afite igitambaro yihanagura amarira ku maso. Ashyiraho mbega navuga n'abantu bose muri make ba Rusesabagina, ba Ngarambe, ba Musonera, muri makeya abanyapolitike bose, ndetse bashyiraho na Faustin Twagiramungu kandi umusiviri nawe yakenyeye rwose ishabure, yafashe umuheto wa wundi wa kinyarwanda ati nanjye ndiga kurasa byanze bikunze, ndaharanira demokarasi mu Rwanda. Ni ibintu rero bidasanzwe kubona irino terambere tugezaho, n'ukuntu nyine abantu batavuga rumwe na leta ya FPR Inkotanyi nabo bakiriye navuga ibyavuye muri iyo ngirwa amatora. Ni ibintu bishekeje, ako kantu nyine dushoboye kugashyira ku rubuga nabo abantu bakabona yuko rwose bayihanaguye, bakavuga ati ariko ntago nubwo turimo kurira ayo ngayo yo kwarika ntago bizacira aho ngaho, bose bafashe uruhembe rw'umuheto. Bizarangira gute? Reka turebe wakoze ako kantu ko azatubwira noneho, ese bizarangira mu muvu w'amaraso nk'uko byabaye muri 1994 cyangwa bizarangira Kagame bamwokeje igitutu noneho akajya mu mishyikirano? Reka tubitege amaso. Akandi kantu rero gashya ku mbuga nkoranyambaga nako nagarukaho gatoya, nakerekanye ukuntu navuga muri makeya kanyuze ku ntuza kuri DHR, ni ukuvuga urubuga nkoranyambaga rwa Innocent, rwa Maître Innocent Twagiramungu, akantu kerekana ukuntu abantu batandukanye bagiye batekereza uko amatora ameze. Ese aya matora ko bamwe bayashima abandi bakayagaya, bagashyiraho ibintu bitandukanye. Bamwe bavuga bati komereza aho ngaho turagushyigikiye, abandi bati uribeshya iyi manda wikomereje ntabwo uzayirangiza.
bakwimitse bamwambitse rwose ikamba, bambitse Kagame ikamba mu mutwe, ndetse n'umugore we ari iruhande rwe, bamwimitse nk'umwami, ati ni umwami uganje wongere kwimikwa. Nicyo kintu nagira ngo ngarukeho. Ako gashusho nako kari ku mbuga nkoranyambaga, aho Kagame bamwerekana nk'umuntu rwose wambaye ikamba ry'amahwa, yuko yongeye yabaye umwami uganje, ndetse kugeza mu 2050. Uko ni utuntu rero dushimishije, twerekana ukuntu abantu batandukanye batekereza kuri iriya ngirwamatora n'ibishobora kuzakurikiraho. Ese hazakurikiraho intambara, ko abantu bose barira yo kwarika kandi bafashe uruhembe rw'umuheto, cyane cyane abanyapolitike batavuga mwe na FPR Inkotanyi, hanyuma ko abandi berekana yuko yambaye ikamba ry'amahwa, yongeye ubwami, yabuhaye agaciro kabwo, u Rwanda rwabaye ubwami buziraherezo, wakazima ingoma kuva yayima muri 1994 kugeza 2050. Nutwo ngutwo nagira ngo ngarukiye muri makeya, hanyuma noneho ngaruke ku byaranze amatora, ingirwa amatora mbere. Niba hari ikindi kintu abantu bakongeraho mwambwira cyangwa nkakomeza. Wakomeza Tarise. Mu gukomeza rero bintu inkuru warumbaje uti inkuru yakurashe ni iyihe mu byerekeranye ibikorwa byabanjirije amatora. Navuga ni inkuru ebyiri ariko ziteye akababaro kuri njyewe. Inkuru ya mbere nyamukuru intangaza n'ukuntu Frank Habineza yagiye kwiyamamaza mu majyaruguru, aho yagiye kwiyamamaza yavayo, hanyuma noneho hakaba ikinamico FPR ikagenda igakusanya abantu hafi abantu bose bakeka ko bagiye kureba Frank, cyangwa se bakekaho no kutayoboka ishyaka rya FPR Inkotanyi, bakabafunga abandi bakaburirwa irengero. Ni ikintu navuga ngo nabari abantu bagiye kwiyamamaza bafite uruhare muri uko kubura kw'abantu, muri urwo rupfu rw'abantu. Kuki Frank yagiye mu Mutara aho bamujyanye kwiyamamariza mu Irimbi akanga kubikora, bwacya akajya ku Cyasemakamba, no kuvuga Ikibungo, kuki aho hantu nta muntu n'umwe, nubwo hari abantu bagiye barebwa ikijisho, kuki nta muntu n'umwe bigeze bafunga cyangwa bakorera nabi. Ariko muri kariya gace ka ruguru, bibuke ko ari agace gafite amateka yihariye ya politike, niho hakomoka wahoze ari umukuru w'igihugu Perezida Habyarimana Juvenal, wasimbuwe na FPR Inkotanyi na Kagame we. Niho hakomoka uriya wabaye igikoresho cya FPR Inkotanyi, Pasiteri Bizimungu. Kuki abo bantu bakomeje kubakorera iryamfura mbi, kubacisha bugufi, kubumvisha? Kuki biterwa n'iki? Ese Frank yagiye kwiyamamaza ibyo bintu aho ntago yaba afitemo umugambi? Nyuma yaho se aho maje kubafungira ngo hari abameya, hari abantu ngo batubahirije amategeko agenga ukwiyamamaza kw'abakandida bigenga cyangwa b'amashyaka, kuki aribo bakurikiranye, ariko abandi mu Mutara, ahandi aho za Nyagatare, ahanga za Kibungo, ndetse naho Mpayimana yavugaga za Rusizi n'ahandi, naho turaza kubageraho naho babakorera iryamfura mbi, ariko icyo gihe bakivayo nta kintu babakoreye. Hariya rero njye mbibonamo nk'umuntu ukurikirana politike y'u Rwanda, mbibonamo ko ari ugucisha bugufi bari abantu bababaye cyane, babakurikiranaho wenda yuko bati bari abantu ntago turabizera, baracyafite ibitekerezo byo wahoze ari umukuru w'igihugu Habyarimana, baracyafite ibitekerezo bya Pasiteri Bizimungu hakomoka, watuvuyemo akamena ibanga, akaba ikigwari, akava muri FPR agashaka gushinga ishyaka. Njye mbibonamo ikindi kintu mu mateka ya politiki tugomba kuzasesengura. Icyo nicyo cya mbere, niko gakuru kandashe ariko kababaje cyane n'ukakimbabaza. Aka kabiri rero kandashe mu byerekeranye n'uko yongerwa amatora yategurwaga, n'akantu kagasuzuguro karenze urugero, kubona abantu ngo n'abakandida bose babigiyeho inama. Ngewe niko mbivuga, kugeza igihe wenda nzaganira na Frank cyangwa na Kagame bakanyumvisha impamvu byagenze gutyo. Bishoboka bite yuko mu kiganiro mpaka mbwirwaruhame kuri televiziyo
babuze bakohereza ababunganira, ariko Mpayimana Philippe akaba ari we ujya kuri televiziyo akavugana n'uhagarariye ishyaka FPR Inkotanyi, akavugana n'uhagarariye Frank mu ishyaka rye ry'ibidukikije. Bishoboka biti ko ari igikorwa cyo kwiyamamaza ku buryo bw'ibitangazamakuru, kuki bahabuze? Ese sagasuzuguro ko kwereka navuga ku ruhande rwa Kagame kuvuga ngo utu twana nta hantu duhuriye, ntago najya kwicana nabo guterana amagambo ntacyo bivuze. Frank nawe se nta bufatanyacyaha yaba afitanye na Kagame, bimereye no kuri disikuru yavuze rwose ejo bundi asoza akavuga ati twarabyakiriye nubwo atari byo twari twiteze, kandi azi neza yuko habayemo amanyanga, kujya adatinyuka ngo atobore avuge ati amatora barayibye batuje kwiyamamaza. Ni kigaragara, ni kinyereka rero yuko kiriya kintu ni ugusuzugura igikorwa cya politike, ni ugusuzugura itangazamakuru ryari ryabatumiye ngo baze babwire abanyarwanda icyo batekereza, bagena impaka imbone nkubone nk'uko muri demokarasi bikorwa. Ngayo nguko Gaspari, nguko uko ririya sindwe ry'ubutegetsi bw'igitugu naribonye rikikomeje kugeza 2050 nk'uko uwo muntu washushanyije Kagame n'ikamba ry'amahwa ry'umwami yabigaragaje. Ngayo nguko urakoze. Ko nasomye nanjye kuri za murandasi bavuga ko Kagame ngo nta bantu benshi bamuhaye ibyo bita felicitation, kuvuga bati rwose turishimye ko watsinze, bya bindi bitaza telegram zo kumushimira. Sinzi niba Michel mu gika aho uvuga ibinyamakuru byo mu mahanga nicyo kintu kirimo, wenda ko nta bantu benshi bamushimye. Michel, urakoze Gaspard, rwose nanjye nicyo narengira ngo navuge mu byo nabonye biranga byaranze aya matora by'agashya. Nuko nyine mugani wawe nk'uko umaze kubivuga, nta baperezida nta bategetsi bo ku isi bashimiye Kagame, ariko ukabona ibinyamakuru byo ku isi yose cyane cyane bikomeye nka Financial Times, Wall Street Journal, Washington Post, New York Times, Daily Mail, Express, The Sun, The Telegraph, The Guardian, ndetse n'amaradiyo nyine nk'uko nabivuze nka Deutsche Welle, Al Jazeera, ibinyamakuru byose byerekanye ububi, uko byose bavuze n'uberekanye ububi bwariya matora. Ariko umugani ibihugu abategetsi baruciye bararumira nk'uko byari byaragenze igihe cya jenoside, igihe mu Rwanda rufite ibyago ariko abantu ntibahagurwe ngo batabare. N'ikindi rero wenda cya kabiri navuga ni buriya mushiki wabo utukana nk'umushumba, nk'uko bigaragara mu kinyamakuru Umuryango mu nkuru yamuremye Janvier, nuko mushiki wabo yatutse Kenneth Roth, umuyobozi wa Human Rights Watch, umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuko ngo yaneguye ubutegetsi bw'igitugu n'ubwicanyi bwa Kigali bwa Kagame. Hanyuma urizi mushiki wabo akaba yaramusabiye ngo kujyanwa Indera, aho yagize ati cyene ubwo aho ntiwahagaritse kunywa imiti yawe, hari ahantu hakugenewe hitwa Indera mu Rwanda, n'ahantu wabona ubufasha rwose. Mwumve rero umuntu ushinzwe diplomasi y'igihugu utinyuka kuvuga amagambo y'urukozasoni nk'aya ngaya. Ibi ngibi ntabwo biha isura nziza n'agaciro leta y'i Kigali, nubwo nta gaciro cyangwa isura yindi yari umuntu yayiha uretse nyine ubwicanyi n'ubugome. Ibi rero nawe nibyo nagira ngo nongereho ku byo Tarisisi yaravuze. Urakoze. Ntabwo twarangiza iki gika cy'amatora n'ibyayabayemo n'irisindwe rya Kagame ry'insinzi wa mugani wa Tarisisi, tutavuze ko Diane Rwigara nawe muri aya matora asa n'uwashyizemo kashe ye yihariye. Nibyo koko Gaspard, mu makuru y'agahuzamiryango yatangaje ku itariki ya 3 z'uku kwezi, Diane Rwigara yatangaje ko nyine ko amatora ya perezida wa Repubulika ari kinamico, kandi ko we atazatora, ko FPR idaha abanyarwanda ubwisanzure bwo gukora ikibari cyo gukora no kugaragaza ikibari ku mutima, ko FPR icecekesha umuntu unyaranyije nayo, kandi ko ngo abasore 5
bamushyigikiye ngo batwawe na polisi mu gitondo cyo ku itariki ya 3 y'ukwa munane ngo none kugeza amagingo ya bakaba batazi aho baherereye. Diane kandi yaganiriye na n'ikinyamakuru The Washington Post ku itariki ya 2 y'ukwa munane asobanurira icyo kinyamakuru impamvu atari kuri liste y'abakandida ndetse n'ububi bw'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi. Yaganiriye kandi n'ikinyamakuru La Libre cyo mu gisohoka mu Bubiligi abasobanurira ko u Rwanda rubeshya ko rwateje imbere igitsina gore ariko kandi ko ngo ari abagore ari ikintu cyo kuratira amahanga ko abagore ari ab'umurimbo ko nta jambo bafite nta ngo ntibatorwa ahubwo ni Kagame ubashyiraho ndetse ngo ntibavuganira n'abandi bategarugori. Yasobanuye ko yavukijwe uburenganzira bwe bwo kujya kwiyamamaza ndetse ko n'iterambere ryo mu Rwanda ari barenga ngo cyane cyane ko abanyemari bo mu Rwanda ngo babangamiwe cyane n'ubutegetsi bwo mu Rwanda bakoresha igitugu babaka imisoro ndetse babasaba ko ngo bakorana muri business yabo ariko iyo banze ngo barafungwa cyangwa bagahunga. Urakoze Michel, nashaka kubaza Primitive hari umuntu wanditse ati Kagame atinya abagore, ese nawe ni kubibona Primitive? Niko mbibona kuko nkuko mumaze kubivuga y'abadatinya abagore ntago mu mwaka wa 2010 aba yaranze ko Victoire Shyaka rye ryandikwa ngo ahangane nawe ajye mu matora, mbese abaturage bari bo bagaragaza uwo bemeye n'uwo batemeye. Ntabwo ejo bundi aba yarabujije uriya Diane Rwigara kwiyamamaza nawe ngo abaturage ari bo bagaragaza uwo bemeye n'uwo batemeye. Ibyo byaba bigaragara ko kuko atinya abagore kuko azi ko abagore nyabagore atabari yashyiraho nk'udukingirizo nk'uko mwabivugaga arabatinya. Urakoze. Iki gika cy'amatora cyadufasha igihe kirekire ariko byari ngombwa kubera ko havuzwemo byinshi kandi n'iyi nsinzi y'isindwe nayo abantu bayivuzeho byinshi n'amakuru yavuzeho byinshi. Reka dufate igika cya kabiri wenda igika cya kabiri Michel, n'ubundi umutekano mu Rwanda uragira ku mashyi. Nibyo koko Gaspard, umutekano mu Rwanda umeze nabi cyane kuko abaturage babahinzemo ubudehe cyane cyane muri iki gihe cy'amatora ariko FPR nawe kuva kera ntabwo ari iby'ubu yiroshye mu bucuruzi bw'umutekano. Uwo mutekano akaba ari n'uwabarenga nk'uko tubisoma mu kinyamakuru umunyamakuru mu nkuru ya Tarisisi Semana, aho uwo munyamakuru yerekanye ko buri muntu mu Rwanda nibura atanga amafaranga 1,000 yo kugira ngo y'umutekano, hanyuma buri societe igatanga 5,000 buri kwezi ngo yo kugira ngo y'umutekano niko bahita. Hanyuma amafaranga yose uko atangwa murere bareba buri muntu utanga 1,000 n'amasosiyete atanga 5,000 ngo ayo mafaranga ntabwo amenya uko acungwa, ntabwo azwi irengero ryayo. Bikaba rero ari umunyamakuru witwa Obed Ndahayo waganiriye n'umunyamakuru Semana amusobanurira nyine icyo kibazo kibangamiye abanyarwanda muri rusange kuko bavuga ko mu Rwanda umutekano hari ariko kuva muri 1994 kugeza ubu ngubu haracyari ibyo bintu by'amarondo ariko kandi none ugasanga abaturage nibatekanye bararaswa baricwa bararaswa n'abasirikare bararaswa na polisi bararaswa na daso ariko kandi bakanatanga nayo mafaranga ndetse bakaja no ndetse bakarana n'amarondo. Icyo kibazo rero kikaba icyo kibazo cy'ubucuruzi bw'umutekano kikaba giteye inkeke. Ikindi tutarava aho ngaho reka tubaze Semana. Ese Semana, ikibazo cy'umutekano Michel avuze watohojeho n'uriya munyamakuru wo mu Rwanda, hari societe ya FPR ngo yitwa Intersec nayo ngo ikiteza umutekano muke, sinzi niba hari icyo watohojeho kuri ibyo bintu. Twaraganiriye uriya munyamakuru tubyibutse ni umunyamakuru witwa Obed Ndahayo, ni wakorera ikinyamakuru cye cyigenga cyitwa Intambwe. Ni umuntu ugerageza byibuze kugira gufata
impande zose agacukumbura ntiyijandike muri politike ya FPR cyangwa se y'aba opposition akagerageza kuvuga ibintu uko abibona uko abantu babimubwira. Mubaje kuri icyo kibazo rero cya Intersec yarambwiye ati nk'ayo masosiyete yose ya leta avuga ngo arashinga umutekano ati biratangaje kubona nk'ikigo tuvuge nk'ikihese tuvuge nk'umucuruzi wenda uzwi cyane yitabaza iyo sosiyete ya Intersec ati hanyuma noneho bakamucungira umutekano bakaba bafitanye kontara bishyura buri kwezi ariko hejuru y'ayo mafaranga y'iyo sosiyete icunga umutekano baragaruka kandi FPR bakaza kubaza iyo sosiyete ifite Intersec bakavuga ngo duhe andi mafaranga 5,000 cyangwa 10,000 by'umutekano. Uranyumvira rero ni ibintu bidafite ishingiro. Bafite isosiyete yabo icunga umutekano abantu bakodesha, hanyuma noneho bakanyura na Ruhinga bakaza gusaba andi mafaranga y'umutekano kandi ari sosiyete yabo bohereje. Ayo mafaranga rero yose ntago afite uko acungwa, ntago akora iki, ashyirwaho nande, ese yabazwa nde. Ni ibintu biteye inkeke muri kiriya gihugu uko Bedi yabimbwiraga avuga ati biratangaje kubona igihugu kivuga ngo gifite umutekano 100%, kiyamamaza mu mahanga ndetse kikajya za Darfur muri Sudani gucunga umutekano ku isi yose, ariko iwabo bakaba bawugurisha umutekano. Yaba bawuguraga byibuze niko yambwiye ati nibura abantu bakanaramuka ntibarigiswe uko kukabona umutekano. Ikibabaje nuko rero banarigiswa kandi bakarigishwa nabo badaso nabo. Ni ibintu bitenkeke agikora hitohoza azambwira uko byifashe mu minsi iri imbere. Michel wari ugifite ibyo ukomeza kuri ingingo y'umutekano? Ndogeraho utuntu tubiri gusa kubijyanye n'umutekano mu Rwanda. Ngo u Rwanda ubu ngo ni igihugu cya 5 ku isi gitekanye. Nimwumve namwe ngo kugira ngo ibi byasohotse muri raporo y'umuryango witwa Gallup Law and Order Index. Mu raporo yasohotse mu uyu mwaka ngo ibinyi bagakora iyo raporo ngo bagiye bakurikije ibyo bumva ku baturage bavuga niba batekanye cyangwa badatekanye. U Rwanda rero rufite amanota 87% rukaba rukurikira Norvège rukurikira Norvège ndetse bakaba benganya mu manota, ariko u Rwanda ruri imbere ya Denmark, imbere y'Ubusuwisi, imbere ya Espagne ngo bijyanye n'umutekano. Ibi rero nibyo dusoma mu kinyamakuru Umuseke. Ikindi navuga ku bijyanye n'umutekano nuko ngubu mu Rwanda hose kubera nyine ikibazo cy'inzara harangwa ubujura bumere nabi abaturage, ariko cyane cyane mu karere ka Rusizi aho nyine ngo ubwo bujura bumaze kurenga inkombe ku buryo n'abashinzwe umutekano ngo ntacyo bakora, ari abo bapolisi ari abo badasu bose ngo bararebera bakabyeruka kugira ngo babafatanyije nabo. Ni inkuru dusoma mu kinyamakuru Igihe mu nkuru yanditswe na Sitiyo Ndori. Ese Primitive mu burezi no mu buzima nta kintu wasomyemo? Ntabwo ibyo nasomyemo ari byinshi cyane, nshobora kubivugira rimwe. Inkuru mu burezi icyagarutsweho nk'uko dukunze kubivuga buri cyumweru niyo nakuye mu kinyamakuru Bwiza. Ikibazo gikunze kuvuga no abanyeshuri bata ishuri. Umunyamakuru Venus yanditse inkuru twarabanye atubwira yuko mu karere ka Rutsiro hongeye kugaragara abana bagera ku 3,000 bataye ishuri. Ako karere kakaba karitamitse ababyeyi bakavuga yuko ngo ababyeyi ari bafite amakosa, ngo niba abana batajya kwiga ngo n'amakosa ababyeyi. N'ababyeyi bakavuga bati ntabwo amakosa ari ayacu kuko buri mubyeyi wese yifuza ko umwana we yajya kwiga agatera imbere, atahubwo nuko ibintu ku ishuri badusaba kenshi ntitubibona, noneho ahubwo abana batangiye gukora bakajya gushakisha amafaranga, bakajya gukorera amafaranga kugira ngo nabo bashobore kubaho kandi wenda ngo bazashobore kwiga bamaze gukura. Ibi rero urabona ubuyobozi aho kugira ngo bufashe abaturage buza kubarega bukanabatererana bukumvisha ko ari bafite amakosa, kandi amakosa ari kuri leta ikora nabi
ica abaturage ibintu badashoboye kubona ititaye no ku bushobozi bwabo. Naho mu buzima inkuru nasomye nayikuye mu kinyamakuru Igihe, witwa Mukaneza Marie Ange atubwira yuko ubushakashatsi bwakozwe n'umuryango ufatanyije n'umuryango w'abibumbye bagaragaje yuko u Rwanda ngo ruza ku mwanya wa mbere mu kugira umubare munini w'ababyeyi bonsa abana babo mu mezi 6 ya mbere bakimara kuvuka. Muri Afurika rero bavuga yuko ibihugu u Rwanda ari urwa mbere ngo rugera ku mubare wa 86%, Uburundi bukaba igihugu cya kabiri kugira ababyeyi bagera kuri 83%. Noneho iyo utondekanyije ibihugu byose byo muri Afurika, Djibouti ikaza ku mwanya wa nyuma, ariko ntabwo bavuga impamvu ababyeyi bo muri Djibouti batonsa abana. Ikinyamakuru rero Agence Reuters ivuga yuko ku isi ngo hamaze kugaragara ababyeyi bagera kuri 40% bitabiriye gahunda yo konsa abana, kuko ari ibintu bifite akamaro, cyane cyane yuko iyo umwana yonkejwe bimukingira indwara nyinshi, bigafasha n'umubyeyi kwirinda indwara ya kanseri ifata mu mabere. Naho ikinyamakuru Igihe mu nkuru yanditswe na Bukuru Jean Claude atubwira yuko abaturage babarirwa muri 600 mu murenge wa Rusororo ngo bahawe ubuvuzi bw'amenyo ku buntu bw'inzobere z'abaganga bazaturutse mu Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Murumva yuko nubwo u Rwanda ruhora ruvuga ngo rwateye imbere, ngo ibintu byose ngo birakora neza, ntabwo abantu bashobora kwivuza amenyo, kandi muzi ko nanga kwivuza amenyo bihenda. Bariya bagize Imana babona bariya abaganga babagira neza bavuye muri Amerika baza kubavura ubundi amenyo ariko bashiramo ntibabone ubavura. Naho ikinyamakuru Igihe inkuru yanditswe na Evariste Nsengimana kitubwira yuko ubushinjacyaha bw'u Rwanda ngo bwishimira intambwe bamaze gutera ngo mu gukurikirana kugeza ubu ngubu mu nkiko abantu ngo banyireje umutungo. Abavuga cyane cyane n'abaganga n'abakozi bo mu bitaro bya Kirehe mu ntara y'Uburasirazuba. Iyi nkuru twigeze kuyivugaho igihe kirekire yuko hari abantu bagiye abantu bakora mu bitaro kubera badahembwa, ariko ntabwo ari ukuvuga yuko ibyo bakoze ari bishyigikiye. Ntabwo niba udahembwa ugomba kwiba ibikoresho byo kwa muganga cyangwa se ibindi bikoresho, kuko ntabwo aba ari ibyawe. Ikindi cyagaragaye nuko abantu bakora mu bitaro byinshi bagiye banyereza umutungo, bakiba ibikoresho, noneho bigatera n'igihombo ku bitaro. Bariya rero bibye ngo amafaranga agera kuri miliyoni 67,620, ubwo bakaba bakurikiranywe kuko bagiye bahimba n'impapuro z'ibintu bagiye bagura kandi bitarigeze bibaho. Ariko ibi byose n'impamvu abantu bashuka bakajya gukora biriya nubwo ntabashyigikiye, biterwa n'uko abo ubuyobozi budakora neza. Ntabwo bajya bahemba abakozi, twabonye ko hari abakozi benshi mu bitaro badahembwa, bamwe bakareka no gukora akazi k'ubuganga bakajya kwikorera mu bitaro byigenga. Niyo babahembye ntabwo babahemba buri gihe, bahemba ukwezi kumwe ubundi bagasiba. Iyi mikorere rero ikaba ariyo kunengwa. Nkaba nizeye ko Kagame wiyemeje kuzayobora igihugu kugeza mu mwaka wa 2034 azahindura imikorere ye, abaturage bagahaguruka bakirwanaho, kuko uburenganzira bwabo nibo bagomba kubuharanira. Urakoze Primitive. Tarisisi kereka niba hari icyo wavuga ku mibereho y'abaturage muri rusange, naho ubundi twafata igika cy'ubukungu. Gaspard, nubwo wenda nta bintu byinshi mfiteho, ariko nagira ngo nsozereje kuri icyo kintu avuze ati Kagame umaze kongera kwiyongeza indi manda agomba kwisubiraho, bitaba ibyo ngibyo abaturage bakafata izindi ngamba. Nagira ngo mbwire ntabwo ari ukwiheba, ariko niko ngiye mbibona, niko maje iminsi ngenda ncunga ijisho ku jisho ibya FPR Inkotanyi. Kagame ntabwo azisubira, ahubwo ni uguhamagarira abaturage nk'uko nyine dufilime nababwiraga, tundi twerekana abantu bafata uruhembe rw'umuheto, abantu bagira yongeye yabaye umwami. Kwisubiraho byo mu byibagirwe, ahubwo mubwira abaturage bati ese hakorwa iki kugira ngo nibura bumvishe ko Kagame agomba kwihigika cyangwa se bakamuhigika, hanyuma noneho ubuzima bw'abaturage bugakomeza, ntibagomeze kubagira ibikoresho cyangwa kubica urubozo. Ngayo nguko ku byerekeranye n'ubukungu rero ntago ngira ikintu byinshi mbigaruka, ndaharira ijambo bagenzi banjye mbabwira ngo nzayisesengura ubutaha. Murakoze. Urakoze Tarisisi. Michel, muri ibyo by'ubukungu harimo ikibazo cya caguwa gikomeje kuvugwaho byinshi.
nibyo koko Gaspari, gucacagwa mu Rwanda ndetse no muri wa muryango bita East African Community, nuvuga umuryango uhuza ibihugu byo mu gace k'iburasirazuba, bizagira ingaruka ikomeye ku banyarwanda, cyane abaguraga ndetse n'abacuruzaga caguha, bikazagira n'ingaruka no ku banyamerika, kuko cyane caguha nyinshi zagaragara mu Rwanda zabaga zivuye muri ibyo bihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hakaba rero hari aba banyamerika nabo bibumbiye mu muryango wabo w'abacuruza caguha. U Rwanda rero ngo iyo ngaruka hari aba bagura batazashobora kubona ibyo bagura, hari ababicuruzaga bazaba batashije akazi, bataye akazi, babuze akazi. Hakaba rero nuko n'u Rwanda ngo ruzanabura n'imfashanyo rwabonaga ngo mu rwego rw'umuryango witwa AGOA, no kuvuga no muryango urimo ibihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara, bikaba byabonaga imfashanyo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse n'ibicuruzwa byabyo bikagurishwa mu banyamerika nta misoro. Ibyo rero ntabwo abanyamerika bazabyihanganira. Ikindi rero nanone ngo guca caguha mu mbabarire, ngo bizatuma uruganda rw'imyenda rwitwa Burera Garment ngo rugurisha imyenda yarwo, nubwo bwose nyine ngo rudafite imyenda ihagije, ndetse ko n'igiciro cy'imyenda yabo gihanitse. Urwo ruganda rwashyizweho n'akarere ka Burera ngo gafatanyije n'abikorera b'Abayapani, izuba rirashe yanditswe na Regis Umurengezi. Na ikindi cya kabiri nagira mvuge ku bijyanye n'ubukungu n'inzara ikaze akarere ka Rukumberi ko muri Ngoma ndetse no muri Rusizi. Abaturage rero b'utwo turere uko ari tubiri ngo bavuga ko ngo bazatora Kagame ngo kugira ngo azakomeze kubagoboka mu nzara ibugarije, ngo yarabahaye ibyo kurya, ariko kandi Kagame we twumvise ko n'ibyo byo kurya we atabishyigikiye, kuko yifuza ko abashaka gufasha abanyarwanda bamuha amafaranga. Ni inkuru dusoma mu mvaho yanditswe na Noheli Manishimwe. Mu karere ka Rusizi nyine ko inzara ikamereye nabi kuva kera, ariko rero iyo nzara ikaba ituma harangwa ubujura bw'ubwoko bwose nk'uko namaze kubivuga, ndetse ko n'abana bata amashuri. Icya kabiri nagira ngo mvuge ku bijyanye n'ubukungu, hari inkuru yasohotse yitwa ngo Kagame apfiki n'abanyemari. Ariko Michel, reka mbaze Tarisisi niba akitwumva. Tarisisi wacyatwumva? Ndabumva. Wavuze uti iby'ubukungu ntacyo mbivugaho, ariko iriya nzara ikomeje kuvugwa mu Rwanda iteye icyo niki? Iriya nzara Gaspari ubu cyari gishishikaje abantu no kugira ngo bigure babone yuko Kagame bamuha, bavuze ngo none ngo yato akomeze. Inzara izabamara nibadahaguruka, cyangwa natwe nitutabafasha kugira ngo bibohore kiriya gitugu, bongere basubirane amasambu yabo. Nk'iwacu nagira ngo nkubwire rwose, abantu bahariya mu Mutara, abantu bahariya za Kayonza, baza Rwamagana, ba Nyagatare, abenshi barasuhutse ubu bibereye Bugande, abandi baragenda bajya muri Tanzania hariya za Rusumo. Ntabwo ari ikibazo cyoroshye kugisesengura. Ikibazo ni ubutegetsi buriho budashobora gusaranganya ibyiza by'igihugu, hanyuma noneho bubabuza no kwihingira udusambu twabo, bakatushyiramo amafamu, no kuvuga ibiraro by'inka zabo hariya mu Mutara. Kagame n'abariya basirikare bose bafatanyije bahafite ibiraro, inka zabo ziracanirwa hariya hafi hariya hateganye na Ikavumu, hariya hateganye ni Gahini, ariko abandi bicwa n'inzara, batanywa amata, batagira gute. Ntabwo icyo kibazo nk'uko nakubwiye ntabwo nshaka kukivuga kuko ikibazo kimbabaje cyane iyo ubona abantu, abo baturage bavuga bati turajya kwigura tumwereke ko twamutoye 100%, hanyuma noneho n'abantu nabo bagombye kuba ijisho rya rubanda. Ayo mashyaka tuvuga ngo ni amashyaka ingirwa, amashyaka yinje mu mutaka wa FPR Inkotanyi, izwi uburyo abanyarwanda bababaye, ikavuga ngo niwe mukandida dushyigikiye, niwe wazanye amajyambere yicisha abantu inzara, nayahe amajyambere abantu basuhuka bashirira hanze nayahe. Hanyuma ba Frank nabo
bakareba ibikorwa aho kugira ngo nibura batange umuganda wabo nk'uko yari yawutanze avuga ati mwashimutse itegeko nshinga, akavuga ati amatora yagenze neza. Ntabwo ibyo rero ngewe kuri ubu ntabwo ndabibona. Icyo navuga ngo dukomeze umutsi, bacu dukunda kuvuga ngo dukomeze umutsi kandi dukomeze guhumuriza n'abo bantu b'iwacu, abantu hirya no hino, ntabwo ari iwacu gusa mu Mutara na za Rusizi ko hari abo mvugana nabo koko bashonje. Reka tugicumbikira aho ngaho, ahubwo tubanze turebe namara gutekana turebe ibindi bikurikiraho. Ese azakora koko nibura yunamura icumu cyangwa azongera ahubwo n'utwo bari basigaranye adukubire n'agatsiko ke bayoboye igihugu? Reka mbe mpiniye aho ngaho. Michel, wasoza mu byo wari wadukusanyirije? Urakoze Gaspard, ne tuntu tubiringira ngo ndangirizeho. Hari inkuru nyine yasohotse mu kinyamakuru Rugari ndetse no mu Mirasire yitwa ngo Kagame apfiki n'abanyemari. Iyo nkuru iravuga ko nyuma ya Rwigara, Tribert Rujugiro, Musoni Tadeyo Ndamage ndetse na Karisa n'uwitwa Mico, ngo ubu hatahiwe umunyemari witwa Nkusi Godfrey ufungiwe muri gereza ya Mageragere, ngo rero ngo yaba azira ngo kudatanga umusanzu utubutse mu cyama nuvuga muri FPR, ndetse ngo no kwanga gukorana business no gukorana uburyo bwo gushaka amafaranga ngo n'abayobozi bakuru barimo na Kagame ubwe. Nawe inkuru ya nyuma ni kugira ngo nibutse gusa ko kubona umutekano warabaye ubucuruzi nk'ubundi nk'uko FPR ibikora, nk'uko nari maze kubivuga mu kanya. Urakoze Tarisimana, urakoze nawe Primitive Mukarwego, nawe Michel Niyibizi urakoze, nanjye yari Musabyimana Gaspard hano muri studio za Radio Inkingi i Bruxelles mu Bubiligi. Muramuke rero naho kwa mbere utaha.